Hagati aho ngaho nari ngushekere, ntabwo iri sari, ahubwo iri icyorezo. Kandi ikindi gihe sinjya numvikana n'umuntu wapfuye uhagaze. Wetin be this? Wetin be this? Ako chéri. Gashira amenyo nzibaho. None yagukopye yavuyeho. Ah, have sha, have, reka kwigunga. None gereka nkumvisha icyana cyanjye. Umugore wanjye nshobora kumufata nkamushyira ku murongo akanyumvira, atapana uwo wawe. Ako baguhaye nyoko. Uretse gato yankwereka. Chéri, mwaramutse se? Chéri, ni akabuno kawe mukarage. Ubundi reka mubwire bagakobwa. Gakobwa ibihera, abandi bakobwa inka, wowe mukarage. Akumva ngo Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Ibyo ngiye kuvuga ugerageze utaza kunuka, tubanze tubyumvikaneho. Ibintu birakomeye. Mbora rero nkubwire, biratangiye zibaho. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze. Akose musaza, ko twari twumvikanye ko utagomba kunuka, unzibishije nk'ugize igatukuzwa umunwa mu ziko ugenda gututse. Mbese utanukunda si ibyubahiro? Nagusuhuzaga wagipfuwe, nuko nakubwira mwaramu nawe ubundi njye ntabwo muri iyi minsi ntabwo ndi gutukana. Umusatsi rubi wajya mu injwiri ni amasaka yanze kuba. Umunwa rwawe rumeze nk'urw'isatura n'ibyinyo bisohotse hanze. Hari igihe tuzarwana nkabikura ntajya mutuza, umuntu akababwira icyo kintu nzi yanga. Ariko watubwira ukagabanya utugambura. Mbese mu by'ukuri muretse kunzanaho amagambo yanyu, mwaretse nkababwira ikintu kitumye nza aha ngaha? None wakivuze. Ntakivuga se n'aka gashenzi gafite urunwa rusongose nk'urw'icyongoyongo? Satani. Nta n'impamvu yo kubyifuza. Nawe ukavuga utirebye, umunwa uri nk'uw'agashwi, ngo nawe ngo myinwa irasonga se. Nawe ukavuga utirebye, ubugufi ni nk'ubw'ikimonyo, nawe ngo umunwa wanjye urasongosoye. Yego gasongo we, n'ubwanwa buri ngububi ngo buri nk'ubwisema. Wowe denkwa, ubugufi bwawe ikibazo najya ngira ukuntu najya ngukubita ingumi nkaguhusha bitewe n'ukuntu uri mugufi. Agasigaye watubwira ibikuzanye hano ukareka kuturenza umwe. Mwiyame wa mutimbwe we. Timbwe ni sogokuru wawe wagishuhewe. Za wihangana, ubusaza buragorana. Ese undi reka nkubaze, karya mbere na mbere ni iki uje kuturangira gituma uturenza umunwa uzwi inyoni? Ako nk'iki ngiki cyo gatoragura amashashi mu mujyi, mu murwa w'abasazi, wanyarutwe wajya utega amatwi ukumva ibintu umuntu akubwira. Njye reka mpamagare icyana wumve ukuntu nsigaye mbarenzeho, mugabanye umunwa wanyu. Satani. Bacika neza. Ntabwo bikureba. Ushenze igikaritasi sha. Aro chéri. Chéri wawe ninde hano wacyohewe? Reka mbwire. Ako chéri, ntabwo tuziranye koko? Ndakwiyamye wa kagabo k'umukara w'ibyo ukuntaraga wa muntu untera umwawe. Akose ngiye kukubazariza, niba umuntu ateretana nawe gute wifata ugashaka kumusebya ku manywa y'ihangu? Akoze ko ndi kumwe n'abantu. Ahubwo niba uri kumwe n'abantu nyine ibyo ni byiza. Reka nkubwize ukuri wa kagabo ngo ndagusebere, nkubwize ukuri, niba unibwira ko dukundana, njye ntabwo ushobora gukundana n'akantu kanyara ku buriri. Sitaka wa mukobwa, ese nyara ku buriri ni ukuvuga ngo nari nanyweye igikoma cyinshi, bisaba ko nyine ndota ndi kunyara, mbyutse nsanga byagize. None se ibyo ntibihagije ngo bisobanure kuri ikigo? Ikigo ni bene wanyu wanyarutwe. Na bene wanyu badasigaye wasariwe. Uranyumva ukuntu kabyutse kanjomba umwe, ubwo kampamagaye kagiye kuntera umwaku, nta kindi kanshakiraga. Ako agakobwa wifata ukanyita isari, urabona ndi inzara ihitana abantu. Urumva ukuntu aka gakobwa gafite utugambura? Ubundi reka manze nkubwire, ubundi urahagana he nguze unsanga aho ndi, tubanze nyine twumvikane kuri za deal. Hagati aho ngaho nari ngushekere, ntabwo iri sari, ahubwo iri icyorezo. Kandi ikindi gihe sinjya numvikana n'umuntu wapfuye uhagaze. Wetin be this? Wetin be this? Ako chéri. Gashira amenyo nzibaho. None Yagukopye yavuyeho. Satani. Ah, have sha, have, reka kwigunga. None gereka nkumvisha icyana cyanjye. Umugore wanjye nshobora kumufata nkamushyira ku murongo akanyumvira, atapana uwo wawe. Ako baguhaye nyoko. Uretse gato yankwereka. Ariko riza kuramukanya umutima mubi umeze gutwa nka buriya uriya muhungu wamuhoraga. Uwe muhungu si ubwo urimo uvuga yaba aruzi ukuntu ameze, uruzingo rwigendera. Nimba ari uruzingo, kuki wemeye kumwitaba cyangwa kubera iki wamuhaye nomero zawe? Winsakuriza, wasanga yarazisomye ku cyapa, kandi ntabwo namwitaga. None tuvuge ko namba zawe ari itangazo bagiye bazimanika ku byapa hose aho Sawa. bari. Noneho nitaba uwawe mushekererane, kuko ndakeka nawe arenda kuguhamagara aya masaha abantu bose ariko bicaye. Satani. Niyo bahamagariraho. Njye se ninde wakubwiye ko mufite? Nawe se uramwihakanya aha? Eh, uretse gato, ndi kumva hari umuntu umpamagaye. We, uretse gato nkwereke nkwemeze, uretse gato. Urumva uyu mugabo utugamba afite, agiye kunyemeza ngo agiye guhamagara umukobwa. Njye nagomba kwamaza. Ceceka, ceceka. Chéri, mwaramutse se? Chéri, ni akabuno kawe mukarage. Reka mbwire, ngenda nkubwire. Mwana, murabona izuba. Ndakwiyamye. Umva ibyo bakubwira, mukarage. Wavuze ko ufite chérie, komeza. Ako chérie, urumva ukuntu uba nsebeje mu bantu kwe ntunkoye. Ndakwiyamye wo mukarage n'agasura kabi kameze nk'akisibika. Reka mbwire. Reka mbwire bagakobwa. Bakobwa ibihera, abandi bakobwa inka, wowe mukarage. Hanyuma se denko, we nta chérie ufite ngo umuhamagarira? Ngiye gusubira mu ruhame, ibyo babakubwiye ntabibonye. Nta n'impamvu yo kubyifuza. Aho nemeraga mwa. Wetin be this? Jesus Jesus. Wihangane niba biguciye intege.